Karame uyu munsi ukinye muri metero ijana ukinye muri metero 200 kuri uwo munsi wagenze gute kuri nge ni umunsi navuga ngo ni mwiza ariko nakomeye kuko hagaragaye ikirere gikomeye hari izuba ryinshi hari umwuka mbese utoroshye nibwo navuga ngo ntabwo hari wari umunsi mwiza kuri nge ariko nubundi ukomeye kwegukana umudari wa zahabu ni ibintu wakiriye gute nabyakiriye neza kuko ni ibintu umuntu wari we wese iyo abashe kugera ku nsinzi biba ari byiza cyane ni ibintu byo kwishimirwa rero ngewe muri uyu mwanya ubu ngubu ndishimye cyane ugeze no muri kimwe cyane kabiri ubaye wa mbere muri metero 200 ejo uzakina umukino wa nyuma ibyo byo wabyakiriye gute nabyakiriye neza kuko ni ibintu byiza kubona qualification ikubasha kugujyana kuri finali ni ibintu babikomeye nabyo bigaragaza umuntu wakoze ni ibintu babisaba gukora imbaraga ndetse n'ubushake kugira ngo ubashe kuba wavahara muri demi finali na hano watoroshye kimwe cy'akabiri ni etape navuga ngo nago yoroshye ukabasha kuba wagera kuri finali ubushize batwaye umudari wa zahabu muri metero 100 nkuko wabikoze iyo munsi utwara umudari wa zahabu muri metero 200 nkuko ushaka kubikora ejo magnifique ubundi ni he yumva none hashowe ni hombi cyangwa hamwe muri aho ngaho harabona abafite imbaraga nyinshi navuga ngo hose uko izi discipline mba navubwiye navuganye n'abakoca ngo nazibasha zose ndazibashije ariko cyane cyane discipline ndyohera ni metero 200 irandyohera cyane ndayikunda cyane kubera iki kubera ko ntago discipline ya 200 ntago navuga ngo bapfa kugusiga kuko discipline ya 200 urataka niho yorohera ariko nubundi ukaba ufite imbaraga zo kugera gute zo kwataka nicyo kintu gituma nyikunda kuko nkanje starting nago nyumva neza ku ruhande rwanjye nago nyumva neza ubwo rero ari nko muri metero 5 hari igihe bashitura ugasanga ndasigaye nkasaba kwataka nabwo mu ntambwe nkeye rero niyo mpamvu navuga ngo metero 200 ndayikunda kuko yo mba mfite igihe cyo kwataka mu ntera ndende kuki magnifique atagerageza intambwe zisumbuyeho nka metero 400 cyangwa izindi ntera ndende ndabiteganya next year ubwo nari ndimo nteganya mbese nsoje ishuri ko nazamuka nkajya nko muri metero 800 nabiboneye umwanya nyine ndimo nkora antrinoma buri gihe atari ukuvuga ngo ndajya mu byo nakwita ngo ubundi zino sprint zo hasi wazirukankana n'imbaraga zawe na tirere ariko iyo wazamutse hejuru bisaba umwitozo uhagije hari n'amakuru avuga ko wamaze kwerekeza mu ikipe ya APR imikino ngororamubiri ayo makuru ameze gute APR ni ekipe na joininze umwaka ushize narayijoyininze ni ekipe nziza mfasha buri kimwe ndanayikunda cyane dore ko nari nsanzwe nyikunda byabaye byiza rero kuri njye ni nabyo biri mu bintu bima motivasiyo yo kuba nakora cyane magnifique ukinnye n'umupira w'amaguru ubu ngubu ari muri atletisme arashaka gukomeza kariya atletisme gusa cyangwa wenda n'umupira w'amaguru ubonye umwanya wo gukina dore ko ishuri rigiye gusa n'irigiye ku ruhande gatoya kuvuga ngo nakina na football ni ibintu bitakoroha kuko naba ngiye gusa nkaho ntandaraza kandi ntabwo ari byiza biravuna icyiza ni foka yo gufokasinga ku mukino umwe ukaba ari umenya ukaba uri gushyiramo imbaraga n'ibyo bibyara umusaruro ngewe ndi ready kuguma muri atletisme yonyine ariko manifi hari uwakwibaza iyo umuntu abonye nk'ipoto yawe asi ko akomeze nk'abahungu ibyo ubyakira gute kuri wowe nkanjye kuvuga ngo meze nk'abahungu ni ibintu byabanje kungora nkizamuka muri siporo byaranguye ariko nageze aho ndabyakira ubu nta kintu bintwaye rwose barabivuga ariko
nageze aho mbyakira mbifata nk'ibintu bisanzwe niko biri nyene nta kuri nabigenza magnifique none arashaka kugera muri carrière ndifuza ko navamo umuntu ukomeye muri bamwe buba bagize aho bagira heza kisumbuye aho turi babikesha atletisme barahari benshi cyane ndifuza ko nava no muri sprinting akomeza nkazamuka nkagera no kuri marato yego